Ikaze mu kiganiro Cafe Sport uri kuri televiziyo Rwanda nitwa Edisabiti mu gihe cy'isaha imwe n'igice. Uyu munsi tugiye kugaruka nanone ku ikipe ya Rayon Sport nyuma y'amatora yabaye tariki 24 z'ukwezi kwa 10 2020. Uyu mwaka turimo aho komite y'inzibacyuho yari maze ukwezi iyobowe na Murenzi Abdallah yakoresheje amatora. Rero aya matora biza kurangira rero komite nshya ibonetse ya Rayon Sport ndetse n'izindi nzego zitandukanye, akaba ari komite iyobowe na Jean Fidèle Uwayezu, akaba ari we perezida mushya w'ikipe ya Rayon Sport. Uyu munsi rero tugiye kwakira iyi komite by'umwihariko bamwe mu bagize iyi komite nshya ya Rayon Sport. Tugiye kuganira ku mukoro ubategereje muri manda yabo y'imyaka 4 iri imbere. Ese nibihe bibazo byihutirwa bagiye kwibandaho? Ariko se iyo tuvuze ibibazo, nibihe bisubizo bazanye cyangwa se bazaniye ibyo bibazo biri mu ikipe ya Rayon Sport yaranzwemo umwuka utari mwiza mu mezi menshi ashize? Yego, COVID-19 yabigizemo uruhare nayo, ariko nanone umwuka mubi no kurebana ayingwe hagati y'abanyamuryango ndetse n'abafana ba Rayon Sport muri rusange. Uyu munsi rero nkaba nakiriye muri studio rero president w'ikipe ya Rayon Sport, akaba ari president mushya rero retired captain Jean Fidèle Uwayezu. Ikaze president. Murakoze. Turi kumwe kandi n'undi ugize komite ya Rayon Sport, akaba ari vice president wa mbere. Ni sura benshi basanzwe bamenyereye by'umwihariko hano kuri televiziyo Rwanda twabanaga cyane, n'umunyamupira akaba ari Kayisire Jacques, akaba ari vice president wa mbere ikipe ya Rayon Sport. Ikaze vice president. Murakoze cyane. Okay. Rero ikipe ya Rayon Sport kuri uyu munsi ikaba muri urugendo yari isanzwe irimo ndetse n'uru igiye gutangira, ikaba ifite abandi basangirangendo by'umwihariko umufatanyabikorwa w'ikipe ya Rayon Sport umunsi ku wundi. Tukaba turi kumwe na Emilienne Benurugo. Ikaze, akaba ari ushinzwe twabyita gutera PR, buriya twabyita gute nk'umubano rusange by'umwihariko ubwo n'umubano wabo n'ikipe ya Rayon Sport. Byinshi byaravuzwe cyane ku bijyanye n'umubano by'umwihariko n'uruhare n'umusanzu wa kampani yanyu ku mibereho ya Rayon Sport. Nizere ko uyu munsi uza kutubwira uko byifashe. Yego. Nabo rero tugiye kubana, ariko mbibutsa yuko ibitekerezo byanyu mushobora kudusangiza ibitekerezo byanyu, ibibazo mwaba mufite, ubwunganizi mwaba mufite kuri Twitter yacu ya RBA. Murabisangaho bamaze cyubahiro Makena yamaze gupininga tweet yacu kuri iki kiganiro. Niba ufite igitekerezo cyangwa se ubwunganizi cyangwa ikibazo, ugiye kuri Twitter yacu ya at Rwanda Broadcasting Agency cyangwa se at RBA, uradusanga hariya, utange igitekerezo cyawe, turaza kugisoma hano mu kiganiro cyacu. Rero ndagira ngo wenda mu rwego rwo gutangira President Jean Fidèle sinzi hari no kubaha amateka y'umuntu nagira ngo binasobanuke uyu munsi wenda ko turi kuri televiziyo y'igihugu. Retired captain ni inshingano wagize muri makore y'igihugu, hakaba na Jean Fidèle Uwayezu. Uyu munsi mu buzima busanzwe waratashye, ntabwo ukiri mu mirimo ya gisirikare. Uyu munsi nkawe umuntu ugiye kuvuga aravuga retired captain Jean Fidèle Uwayezu cyangwa se president cyangwa se chairman Jean Fidèle Uwayezu? Murakoze. Muri aka kanya ngira ngo umuntu yakoresha ko turi mu kiganiro cya Rayon Sport, umuntu yakoresha president wa Rayon Sport Uwayezu Jean Fidèle, ariko bidakuraho amateka yanjye kuko no kuba retired captain nabyo nibyo. Ariko ako nakazi nakoze nakoreye igihugu, ariko nkaba naragasezeye nkaba nkora ibindi. Ayo ni amateka, ariko ubundi ukuri ni uko nguko. Ariko amateka nyine nanone ntabwo tuyasigara duherekeza umunsi ku wundi. Uyu munsi rero mwatubwira wenda ni ikibazo nkubajije nka perezida, ariko wenda Kayisire nawe mu kanya ndabamugarukaho. Rayon Sport mwakiriye uyu munsi
avuga ngo umunsi wa mbere w'inshingano zanyu nyuma yerekana ubasha ryabaye ni Rayon Sports abakunzi bayo abafana bayo nutayizi uyu munsi ni ihe kipe mwakire mu biganza byanyu ha murakoze reka nsubire inyuma gato kuko amateka ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umuntu cyangwa se bw'ikintu ekipe ya Rayon Sports twakiriye ni ekipe y'ubukombe mu mateka ni ekipe yavutse mu 1965 ibona ubuzima gatozi mu 1968 urumva ko imyaka 55 ikipe imaze ari ikipe y'ubukombe ni ekipe abanyarwanda benshi mu gihugu no hanze y'igihugu ndetse n'abanyamahanga barayizi abo bose barayikunda ni ekipe ifine ifite abakunzi ifite abafana benshi mu mateka yayo Rayon Sports mu Rwanda ni ekipe yatwaye ibikombe byinshi haba muri championnat y'u Rwanda haba mu gikombe cy'amahoro ndetse n'ibindi bikombe ni ekipe yagiye mu karere izwi yagiye itwara ibikombe cyangwa igera ku myanya ishimishije ni ekipe muri Afurika yagiye iserukira igihugu inshuro nyinshi ikagera no mu myanya myiza igaha abanyarwanda n'abayikunda ibyishimo ni ekipe rero yashimishije abanyarwanda n'abakunda umupira muri rusange ariko nanone mu buzima bw'umuntu cyangwa se mu buzima habaho ibihe byiza n'ibihe bibi Rayon Sports mu minsi ishize yagize ibibazo ibibazo bishingiye cyane cyane ku miyoborere imiyoborere ndetse ituruka kure cyane kuko Rayon Sports iyo myaka imaze nk'ubu nkubwiye ko ifite ibiro ashize ukwezi ntiwabyemera yagiye rero iyoborwa n'abiyenda turaza kubigarukaho ariko ibyo byose byatumye mu minsi ishize ekipe ya Rayon Sports igira ibibazo ndetse mu bayikunda havukamo kurebana ingwe kutumvikana ni ekipe imaze iyo myaka yose yagombye kuba ifite imitungo ifatika ariko yenda ubu ni ikipe ifite amadeni menshi ifite ibibazo byinshi mu rwego rwa finance mu rwego rwa administration yenda nabangezaho tukaza birumvikana ndakeka ko n'uburyo aya matora yabayemo ndetse na komite muje musimbura ntabwo musimbuye komite nshya nako komite yatowe musimbuye komite y'inzibacyuha iyo hajemo komite y'inzibacyuha ahanini bisobanura ibyo bisobanuye no kuvuga ko hari impamvu yatumye hajyaho komite y'inzibacyuho kayisire uyu mupira umazemo imyaka hari bimwe mu byavuzwe cyane habayeho gutungurana kw'amazina y'abantu batowe muri Rayon Sports by'umwihariko president izina ntabwo abantu benshi bari barizi Kayisire we yarasanzwe ari mu mupira mu bya development mu byukuri nta muntu wigeze abona biza president tutubwizanye ukuri byagenze bite kugira ngo wisangure candidat wa Rayon Sports kuko abantu twaraganiriye turi mu bantu bagiye tubazanya se stade captain mu byukuri abantu tujya kuri stade kenshi ko tutajya tumubona ese uyu mugabo bigenze bite niki cyatumye aza kuyamamaza abe president ni iki mu byukuri ni cyatumye wowe ufata umwanzuro ukavuga ngo njyewe ibyabaye byose kuko Rayon Sports benshi
yuganiye n'abakunzi bayo abafana babo bakugira ko imeze nk'igishirira buri muntu iyo bakikunagiye nyine kiragutwika na ukareba undi muntu kinagira uyu munsi cyo gishirira wemeye gute kucyakira ibiganza byawe ukabishyira mu cyo gishirira reka nsubira inyuma gato uraza kumva igishirira impamvu nacyakiriye nakubwiye ko Rayon Sport imyaka imaze tujya kungana tuvuka hamwe ndavuga aho yavukiye niho navukiye no kuvuga mu bwana bwanjye niga mu mashuri matoya primaire najyaga kureba Rayon Sport babana uko bakunda ekipe navaga kwiga nambaye kaki ngaca aho bakora entraînement Inyanza hari ikibuga kikorotiriye n'imifatangwe tugaseseramo mfatanye kadufata ngiye kureba Rayon Sport kuva mu bwana no kuvuga abavuga ko batanzi ubu ntago banzi nyine kuko ikipe y'amatiko sinyijya mujye kinzira Rayon Sport y'umwimerere nguhurugero rumwe rukwereka ko ari ikipe yanjye ndaza kugera kugishirira niga ibujumbura kuri College Saint Albert Rayon Sport muri 1984 yaje gukina na Vitaro. Vitaro yari ikipe ikunzwe n'abarundi n'abanyarwanda. Twicaye muri stade FFB. Icyo gihe yari igikombe cy'amakipe ya equipe champion amakipe yatwaye ibikombe wayo. Urumva abandi benshi twari twicaranye bafanaga Vitaro birumvikana. Nafanaga Rayon Sport ku munota wa gatatu w'umukino umudefenseri Rutabingwa wakinaga kuri gatanu wari muremure bateye korone atsinda igitego cy'umutwe nahagurutse mu bantu benshi ndi umwana w'umusore nitera hejuru kubera ibyishimo baransunika ndagenda ngwira esikariye iyi nkovu ubona akaga kuvuna gato ni sinye ni igihango cyanjye na Rayon Sport kuva icyo gihe nagiye nkunda Rayon Sport ndetse ndi no mu ngabo z'igihugu na ofisiye bamwe bakundaga APR twari tubizeranye ko nkunda Rayon Sport hamwe n'abandi ayo ni amateka ya Rayon Sport uko imyaka igenda ikura Rayon Sport izamo amatiku n'amacakubiri n'ibibazo bye sinkunda ibyo bintu ngendera kure amacakubiri ngendera kure amafuti ariko bikambabaza ariko kuko ntazi guhangana ntazi kujya mu bintu bi nkabyihorera ejo bundi ibibazo bikomeye kuko nari mfite n'umwanya kuko ndikorera ndicara amatora agiye kuba batangiye kuyavuga ko azaba nyuma yo kugenda mbona ibibazo mbiganira n'abandi ndibaza ngo ariko kuki iyi kipe nkunda abantu bakunda ifitiye abantu benshi akamaro idutera ibyishimo kuki ntashobora uko niyizi uko nyikunda gutanga kandidatire yanjye nkaba nakwiyamamaza ubwo nabitekerejeho ibyemezo byose mfata mu buzima ngirongisha inama dufatanyije ubuzima mugisha inama aranyemerera ntanga kandidatire ngira imana ndatorwa uteserere igishirira wenda ugiye gusubiza icyo kigishirira nagira ngo nkubaze wavuze ko kuri wowe ntukunda amatiku ntukunda amacakubiri n'ibiki n'inzangano ariko igihe waje gutanga kandidatire ni kimwe mu bihe aba mu mateka ya Rayon Sport harimo uko gutatana kudasenyera umugozi umwe kuvuga ko ari cyo kintu dakunda
ukaba ari cyo gihe wowe wafashe umwanzuro wo kuza muri cyagihe abantu bari kurebana ingwe hari impande ebyiri cyangwa eshatu cyangwa se zingana urakoze cyane na mbere hose impamvu ntigeze ntanga candidature nuko amatora yakorwaga hagati ya assembly inteko rusange zabagari izo mpande zihanganye ariko maze kubona ko leta itashatse ko yashatse ko icyo kibazo igifata mu ntoki ikagisesengura igakemura ibyo bibazo igashyiraho komite y'inzibacyuho izategura amatora mu buryo buciye mu mucyo buciye mu mategeko aho niho yenemeye kuza kuko igikomeye si ukwakira ibibazo kuko ibibazo bibaho mu buzima ariko hakabona abantu bo kubikemura ariko mbere sinari kuzamo kuko amatora yabo ko yabaga warayumvaga ibyo sinari kubizamo kuko nta kuri kwari kurimo nta transparency harimo kuvugana no guhangana ariko leta ivuze ngo tugiye ku shira ku murongo inzego zibishinzwe ni mutunganye amatora bashyireho inzi bakiho nari nizeye ko amatora azagenda neza nibwo nashatse kuyamamaza Vice President Kayisire Jacques mukanya noze mvuga ko wari usanzwe uri mu yindi business y'umupira ufite nakandi kazi gasanzwe ukora ariko wari uri muri development Kayisire sinzi parcours yawe cyangwa urugendo rwawe wabayeho umukinnyi wa Rayon Sport ufite amateka yawe na Rayon Sport nkuko na president afite wowe ko wari uri muri development kandi uri umuntu tuganira kenshi umunsi kundi ibintu by'ubuyobozi ntabwo byari mu byuvuga cyane waganiraga technique cyane iterambere ndibaza wowe technique na development niryari wumvise ko waba ubiparitse cyangwa se wajya gutanga nawe umusanzu wawe muri Rayon Sport impamvu zawe nizi ya urakoze ngira ngo nkuko bivuze nari mu gice cya development ariko buriya mu byukuri urebye generation tugenda dusimburana no kuvuga ngo wabaye muri club uri umukinnyi uyu munsi hari izindi generation birakomeye n'umubare munini wose w'abafana bakiniye Rayon Sport ni benshi ku buryo kugira ngo ubamenye utabashyize hamwe biragoye ariko igihe nabitekereje ni igihe ngira ngo byahereye mu 2010 kubera yuko harimo amanama badutumiraga nk'abantu bakiniye Rayon Sport bati muze mutanga ibitekerezo tukajyayo nyine nk'abakiniye Rayon Sport twagiye abantu bagiye bakinira Rayon Sport twagiye tubikurikirana mu buryo bumwe n'ubundi ngo rero kiriya kibazo kikomeje ndavuga nti nanjye natanga umusanzu nk'umuntu wakiniye Rayon Sport nubwo bwose wenda bitagaragaraga cyane ko umuntu abikurikirana umunsi ku wundi ariko nk'abantu tsinda ry'abantu bakiniye Rayon Sport twajyaga tubiganiraho cyane nibaza ko rero ko byakomeje ariko nkaza gufata icyemezo cyo kugira ngo umuntu atange umusanzu birumvikana nkuko tubona ku mashusho habayeho guherekana amadosiye nda mashusho ya turona perezida Murenzi Abdalla ndetse na perezida Wayezu ndabona hari ya Tadeo wari umwe mu bagize komite inzibacyuho ndetse n'abandi bafatanyabikorwa n'abandi banyamuryango gusa icyo umuntu yakwibaza uyu munsi hari amadosiye badutangarije hafi y'amadosiye magana arindwi na ngo ndashaka kuvuga
perezida wari ucyuye igihe mbere yuko komite nzibacyuho ijyaho ngo narashaka kuvuga Sadat Munyakazi hari amadosiye menshi cyane uyu munsi mwebwe ku ruhande rwa administration twavugaga Rayon Sport twatangarijwe imibare bisa nkaho yasekeje bamwe abandi batera gahinda kuvuga ngo kuri konti ya Rayon Sport ariho 200,000 sinzi nabyo ubwo ni hashize hafi ukwezi sinzi nibyo 200,000 bikiriho bitarakoreshejwe uyu munsi rero Rayon Sport president mugiye guhagurukana nayo ni Rayon Sport yabafatanyabikorwa umuntu akibaza ati se abafatanyabikorwa harimo namwe Emilienne ibibazo byose byagiye biba muri Rayon Sport mu mezi hafi umunana ashize izina ryanyu ryagiye rigaruka kenshi gashoboka ndakeka ko no mu madosiye wenda komite nshya yakiri harimo na yanyu na komite y'inzibacyuho yagarutse mu kibazo cyanyu uyu munsi mwahagaze mute imbere y'abafatanyabikorwa banyu mutitaye kuvuga ngo kanaka ni uri kuyobora mwabanye mute ni ikipe ya Rayon Sport kuko hari byinshi bavuga ko mu bagomba urakoze wenda icyo na kusubiza aho ngaho nuko nkuko bivuze turabafatanyabikorwa ba Rayon Sport hariho ibintu tugenderaho kugira ngo tube twafatanya kuba twazamura ekipe dufitanye amasezerano nibyo koko aya mezi ashize twagiye tubona ibintu bimwe twumva ibindi bakavuga nabi wenda abantu bamwe muri rero bakavuga banabi abantu muri skol ariko twebwe icyangombwa tugenderaho n'ukuri kandi ikiza nuko abafatanyabikorwa bacu ari bo Rayon Sport baba bakuse ntabwo rero twita kureba ngo wenda ngo umuntu runaka ngo yavuze ngo skol ngo igomba ibi ngibi Rayon Sport oya tureba ese Rayon Sport iz ukuri kwacu skol iz ukuri kwa Rayon Sport ubundi tukomeza gufatanya nabo kugira ngo ekipe ikomeze izamuke kimwe mu bintu by'ingenzi byo kujya gukorana na Rayon Sport mu rwego rwa business suko abantu baba bakundana urundi rukundo rudasanzwe ariko ni mpanguhe ni magirirane muri business ibibazo bitaheshaga isura nziza Rayon Sport by'umwihariko ibibazo byarimo ibibazo by'imikorere n'imikoranire ariko hakabaho n'ikibazo cy'amikoro make ndakeka ko isura yanyu kwisanisha na Rayon Sport nuko mwashakaga kugera kure hashoboka no kunguka ariko ni gute mwabanye n'umufatanyabikorwa w'ibibazo byinshi nibyo kugira ngo ujye gufata ikipe runaka uvuge ngo ugiye kwishoramo wenda amafaranga biba bisaba ko mwembi mufitanye inyungu ari ikipe cyangwa se ari uruganda buri muntu wese aba afite inyungu rero ntago ubugomba kugendera gusa wenda kuvuga ngo ese ngo ubu ngubu ko bafite ibibazo ikambareke oya dufitanye umubano umaze imyaka myinshi ntabwo iyo umuntu ageze mu kibazo runaka tuhita tuvuga ngo nguriya turaho natangiye kugenda nabi reka tumujugunye oya twebwe dufite icyizere ekipe dufite icyizere cy'uko ifite ejo hazaza heza kandi nk'uko tufatanyije kuyizamura ntago nyine twahita tuvuga ngo turayirekuye iyo twinjiye mu kintu tugiye gufatanya n'ikipe runaka cyangwa mu bindi bikorwa runaka tuba tuyugiye gufata n'abantu babikora dushyiramo imbaraga zacu zose kugira ngo icyo gikorwa tugiye guteza imbere kitere imbere koko kandi kigere ku ntego cyaganishe none ko uyu munsi muri hafi muri kwinjira mu mwaka ubanziriza uwa nyuma w'amasezerano mfitanye n'ikipe ya Rayon Sport mukanya ndagira ngo tuze kugaruka ku bihe mu by'ukuri byaranze imikoranire yanyu ndetse naho bamwe badatinya kuvuga ko mushaka kujya mu mwanya abafaransa ni bavuga ngo murashaka kuba kalifu umwanya wa kalifu murashaka kujya mu mwanya wa Rayon Sport ndetse no
no kumenya inguni zose z'ikipe. Ibyo ndagira ngo tuze kubigarukaho mutubwire ubwo bufatanye bwanyu abafana bamenye ese koko mukorana mute cyangwa se uru rugendo rushya muraza kurujyamo mute n'amateka asigaye inyuma ni gute president uyu munsi kubijyanye n'umutungo wa ekipe navugaga ni ikipe ihagazite ku munzani bamwe baravuga ko rukinga 10 ntago bikiri babiri nibyo ibibazo byabayeho bishingiye kuri administration ku miyoborere itari myiza birumvikana ingaruka zabyo n'ubukene n'amikoro make birakwiye ku ikipe nka Rayon Sport umunsi ivuga ubukene byarabanya uri kuratama ama ibigwi n'amateka n'abatufana ntabwo bikwiye birababaje ariko ibibazo bibaho n'abantu bakabishakira ibisubizo ubu rero byagenze bityo kubera ubuyobozi bubi cyangwa se butakoze akazi kabwo reka mvuge n'icyo nkoresha iryo jambo butakoze icyo bugomba gukora bituma rero ubu Rayon Sport kwihagaze banza n'aya amafaranga bavuze ubu ntayakiriho y'ibihumbi 200 ahubwo ifite amadeni ifite ibirarane ifite nibindi bibazo bindi bishingiye ku mikoro ibibazo byo birahari na byinshi ibyo ntabwo twatinya kubivuga hano ni na byiza n'abafana n'abakunzi babyumve kumenya ukuri kabuza aho uvuye kugira ngo utegure aho uzajya kuko ikipe ni yabo ni yacu ubushobozi izagira nitwe tuzabutanga nibo bazabutanga ba mbere akimuhana kazi imvura ihise niko bavuga mu Kinyarwanda ariko bene ikipe abakunzi bayo bamenye ko nta bushobozi bifite ariko imbaraga zirahari imbaraga zishingiye kuri bo kuko bagikunda ikipe yabo bari bakeneye ni impinduka n'ubuyobozi bafitiye icyizere n'ubuyobozi butari mu macakubiri n'ubuyobozi batanga inkunga cyangwa umusanzu wabo igakoreshwa neza n'ubuyobozi bushobora gukorana n'abafatanyabikorwa neza ndetse bugakora n'imishinga izana izindi andi mafaranga n'ubundi bushobozi aho rero kuba hari ibibazo byarabaye biriho ariko n'ubushake bwo gukemura ibyo bibazo nabwo buriho none tugiye kuvuga ku bibazo mu by'ukuri umunsi ni ibihe bibazo by'ingutu kubijyanye by'umwihariko na mikoro muhagaze mute konti iriho iki tubwizanye ukuri mugiye gutangira umupira champion igiye gutangira abakinnyi barahari hari ibibazo bya za recrutement bamwe batarabona recrutement abandi bashya twumva ko baje baraza gute bazanywe nande amikoro y'ibyo byose aravahe uyu munsi ibibazo byo birahari nabivuze simbisubiramo ariko kuko hari amadeni hari ibirarane bya za recrutement hari ibirarane by'imishahara y'abakozi n'abakinnyi ariko ekipe igomba gutangira imyitozo ejo ubu ngo birarara muri camp ejo byo gukora imyitozo komite iriho yakoze ibishoboka byose dukorana na umufatanyabikorwa wacu score tugira ibyo twumvikanaho kugira ngo tuhanagure ameza yari yaranduye y'ibiganiro twicare turebe mu nyungu z'impande zombi uko twakongera kuvugurura imikorere ibyo twarabikoze tubyumvikanaho turashima n'ibiganiro uko byagenze
kuko niho hambere hihutirwaga urebiye ko urgence cyangwa se ibihe byihutaga twari turimo andi makipe yaratangiye natwe rero byagombaga ko dukora ibishoboka byose hari amasezerano twakoranye bagira icyo baduha kihuta ubwo rw'amafaranga kugira ngo dutangire imyiteguro ariko dukomeza ibiganiro tunononsora amakontra yacu ibyo bya president muri uraza kumbabarira gato muri muri football akenshi ikitwa amafaranga ntabwo abantu bakunda gushyira mu ibanga cyane biganiro byari byiza kandi urashima ibyavuye mu biganiro ibyo byavuyemo mu mibare bingana iki mukanyuvuze ko hari ameza ari yarandujwe y'ibiganiro ayo meza yandujwe ni mu biganiro yandujwe nande uraza kumbabarira sinshaka kuza kuvuga abantu hano sicyo cyanzanye ariko yandujwe nyine none se ubuki komite iriho kucyabaye hinze bacyuho kuki leta yarinze ku intervena ngwize nubwo buyobozi bwakoze nabi imbere sinza kuvuga umuntu sinza kuvuga uruhande nanatangira nkitorwa twebwe twaratowe n'abanyamuryango tugiye kureba imbere nicyo badutezemo sinza kukubwira ngo byanduzwe nanaka nanaka ibyo simbize sinari impari icyo twaje tubona nuko umuterankunga yatubwiye ko hari ibyahagaze kubera ubuyobozi bwari buriho dusaba ko twebwe tubiganiraho tugatangira tugahanagura ameza y'ibiganiro tugakomeza uraza kumbabarira rero sinifuza kuza kuvuga abantu ariko ibyo byabayeho sinshaka kuvuga aba abayoboye ntabwo nza kubikubwira ibyo ngibyo ndifuza kwavansa ngimbere komite turiho ntishaka gusubira inyuma mu bibazo byavutse twabiteye twebwe twaje gukemura ibibazo ikiriho ni ubuyobozi butakoze neza inshingano zabwo byatumye havuka ibyo bibazo ubuyobozi kubizi ko mu bizi bwagiye busimburanwa ni n'aba perezida na komite zitandukanye ibibazo rero ntibyavutse kuri umwe byagiye biba agaterera nzamba k'ubuyobozi bwagiye bubaho no kuvuga n'uruhererekane ubwumvikane buki kuko ntabanga ririmo ni mpamvu nakubwiye muri football hano ntabanga ririmo aba president hafi batatu bane batandukanye mu bihe bitandukanye bya by'ubuyobozi hagiye habaho za crochage kumva ko hari ibibazo byagiye bibaho na school umufatanye bikorwa ariko se reka tuvuge uyu munsi tureke kuvuga ku mugane wawe ibyo bibazo reka tuganire ibisubizo mu rwego rw'ibisubizo ibyo biganiro byanyu mwagiranye muvuga ngo reka mugana abongereza let's by guns be by guns uyu munsi igishya ni kihe kuri ayo meza yakorewe isuku ni iki bateretseho umufana avuga ngo ikipe yanjye noneho urugendo kujya mu rugendo rushya ukeneye impamba iyo mpamba ni iyi impamba ya mbere nyuma yo kuganira no kufatanya ibikorwa wacu tumwereka gahunda iriho yihutirwa mu gihe kuko byihutaga kunononsora kontra kubanza kuyisoma twayihuza n'amategeko twayihuza n'imikoranire twayihuza n'ibyo tubaha n'ibyo baduha twavuze ko ibyo dukomeza kubiganiraho ariko bemera kuduha amafaranga yo gutangira miliyoni 25 tube dutangije ibikorwa hanyuma ibindi tuzabiganiraho ubu mu cyumweru gitaha tuzasubirayo duhere kuri kontra zari zihari duhere ku byaturanze duhere ku byo tubaha noneho twuzuze kontra amasezerano hanyuma dukomezanye hagati aho ngaho bindi bizakomeza ikibuga dukora hantrenoma ni cya score abakinnyi ikipe yose niho izagiba ikarara igakora imyitozo mu gitondo na nimugoroba kubera ko twatakaje umwanya ibyo nabyo biri mu byibanze twabanje kumvikanaho kugira ngo hagire igikorwa
ibindi kontra tugenda tuyinonosora nyuma. Emilien, nagira ngo nkubaze byagiye bivugwa kenshi ko amasezerano yanyu na Rayon Sport yasaga nk'aho ashingiye ku bantu kurusha uko yarashingiye kuri institution. Icyo kivugaho iki? Cyangwa icyo navuga ko ntago ari byo kuko amasezerano ahari ni hagati y'uruganda rwa Skol n'umuryango wa Rayon Sport. Ntago rero tugendera ku muntu runaka n'umuntu runaka. Kuko yaba ari ibyo ngibyo twari yari kuba yararangiye kera yaba byarimeze gutyo, ariko ni uruganda rwa Skol n'umuryango wa Rayon Sport nibyo tugenderaho. None ko hari bamwe bavuga ko bitari byoroshye mwebwe kubatega amatwi kumva urgence zabo kumva ibibazo. Navuga ko aho ngaho wenda kenshi ukuntu twagiye tubibona muri iyi minsi abantu bagiye bavuga ibintu bitandukanye ariko batagendeye kuri batashatse uko kuri nuko rero uko kuri niyo mpamvu uri hano. Yego, niyo mpamvu uyu munsi turi hano. Tubwire uko kuri ari niyo mpamvu mbasaba ngo ntibagiye bayihutira gutangaza ibintu batabanje kugenda gusesengura babaze bene nyirabyo bamenye uko kuri. Rero ntago wenda nkuko yabivuze president amezi kandi nuko twese tubizi amezi ashize icyorezo cya corona cyahagaritse ibintu byinshi, hari ibintu byagiye bihagarara bitaga kubumbaga kuba byashoboka. Nk'ubu ngubu murabizi ko nka ekipe sitabashije no kurangiza shampiyona, ariko buri gihe umuryango wacu ubufunguye. Rero nkuko bisanzwe bizwi, iyo ugiye kuganira n'umuntu ushaka gukorana hari igihe akenshi utashobora gukora ikiganiro kimwe ngo mbite musoza. Nkuko perezida yabivuze, ubu ngubu turi muri gahunda yo kuganira, turiho turanonosora ibintu, hari amasezerano yarasanzwe ariko turifuza ko noneho twongera tukayareba nanone tukareba noneho bitewe nanone gahunda bafite komite iri ubu ngubu igiye kuzatugezaho tukareba ese noneho niki kisabwa niki gikenewe kugira ngo ekipe itere imbere. None hari Rayon Sport nk'umufatanya bikorwa wanyu akenshi mugaruka mu bibazo, abantu bagaruka ku bibazo bya Rayon Sport n'umufatanya bikorwa wabo mukuru mwebwe, nyamara ibyo bibazo ntitujya tubyumva mu magare aho nanone mugaragara. Nagira ngo ndo tubwire mu buryo mu byukuri tubwizanye ukuri difference iri hagati yo gukorana cyangwa imikoranire ni iyi ituma tutumva nabo? Yaba ari mu magare, yaba ari muri Rayon Sport cyangwa n'ibindi bikorwa byose tugenda dushyiramo imbaraga zacu, ahantu hose tuba dufite amasezerano n'abanyiri icyo gikorwa. Rero ubwo ngubwo wenda twagendera nko kuri ayo mateka perezida yatugejejeho, hari igihe umubano utagenda neza bitewe wenda n'ubuyobozi buriho, kuko niba hari amasezerano buri tuvuge Skol cyangwa Rayon cyangwa amagare buri muntu afite inshingano runaka abagomba gukora. Niba izo nshingano zitagenze neza rero hazamo agatotsi. Ariko nk'uko ubu ngubu turiho turavuga ejo hazaza, iyi komite yatowe tumaze gukorana iyi minsi bamaze mikeya twarakoranye cyane, twabonye ari komite ishoboye ifite ingamba nziza ifite gutegura ekipe mega future yawe cyangwa ejo heza hazaza ha ekipe, twabonye babyitayeho cyane ku buryo twizeye ko nta kibazo kizongera kuvugwa muri media, kuko akenshi niho ibyo bibazo tubibona bivugwa nubwo akenshi nyine biba bidafite ishingiro. Vice Perezida Kayisire Jacques, uri umwe mu bantu bari critique cyane ku bijyanye n'umupira w'amaguru mu Rwanda. Benshi bavuga ko utajya urya indimi uvuga ibintu uko ubyumva, ni bimwe mu bintu abantu bakuziho birimo. None uyu munsi umaze kwambara umwambaro wa Vice Perezida, ubwo urumva harazamo na diplomasi politike kubaho kwa kuri kwawe kwinshi, ubwo abantu bazongera kukumva ugiye mu kipe ifite ibibazo byinshi bizwi binasa n'izindi kipe turi kuvuga Rayon Sport uyu munsi, ariko hari ibibazo byinshi Rayon Sport isangiye n'abandi bantu mu mupira. Uyu munsi tuzategereza kubona wa mu Vice Perezida ufite uruhare muri za mpinduka yahoze avuga igihe cyose. Uyu munsi tukwitegeho ko ku giti cyawe umusanzu wawe uzaniye Rayon Sport nuwe? Ya urakoze. Nibaza ko
urugendo twatangiye ngira ngo rufite gahunda y'imyaka 4 cyangombwa ngira ngo nukugira icyo cyerekezo rero kigomba no kugira indangagaciro cyangwa filozofi nkuko wabivuze rero niba ugomba kuva mu mwanya umwe ukajya mu wundi ugira n'indangagaciro ziguherekeza nibaza rero ko kujya muri Rwanda Sport bitatuma izo ndangagaciro umuntu azita na filozofi ngo itakare ahubwo ngira ngo ni umwanya wo kuyikomeza kugira ngo ikomeze ari ikipe no mu mupira muri rusange iyo filozofi rero mu rwego rwa sport tuve muri politique nihe filozofi igomba kuranga Rayon Sport ubereye vice president uyu munsi uvuga ko idafite nihe identité uyu munsi twavuga ngo Rayon Sport igomba kubifite nka equipe yes urakoze ubundi buriya umupira urimo ibice bine by'ingenzi hari imiyoborere governance hakaba imicungire management umunsi kuwundi hakaba igice cya economy hanyuma hagati hakabamo umupira ubu rero filozofi nge navuga ni ibyo bice bine tuvuge ngira ngo mwarakurikiye wenda mu gihe cya covid n'igihe cya handover wenda nk'imyenda kubijyanye n'uruhare rwa economy tuvuge ko twahagurukiye muri minus miliyoni 800 ubwo buriya iyo uri umukinnyi bagupima fitness no kuvuga ngo ese umutima wawe utera gute amaraso azamukate iyo bayita physical fitness noneho tuvuge financial fitness ne kuba uri mu mwenda ni ikimenyetso kikwereka yuko utari fit ubwo rero mukubaka fitness muri bya bice bine harimo no kuzamura umutungo ntube uri muri ruje ahubwo ukaba uri muri vere iyo niyo filozofi ya mbere ni gute ikipe yagira financial fitness ikava mu bibazo by'umutungo ikazamuka igahagarara neza ni gute umupira cyangwa club wagira filozofi ese turashaka kuba ikipe ikomeye nka Mamelodi Sundown turashaka kuba ikipe ikomeye nka Zamalek aho ni ku mupira wo mu kibuga gouvernance president yahoze ayivuga ese ni gute twagira governance fitness tukaba turi fit izo conflict twebwe twakuze tubona ikipe tuyikinamo ukihaje habaho nibyo bibazo ugahura nabyo nawe uri umukinnyi ariko ni gute twagira fitness muri governance ni gute twagira fitness muri management mugiye kujera ikipe umunsi kuwundi abafana abakunzi bayo ibyo byose rero filozofi muri buri kintu igomba kuba iteguye neza ngira ngo ikintu kindi nanone navuga nuko ko champion giye gutangira ikintu twakoze na staff technique nuko batangiye gutegura club philosophy no kuvuga ngo iyo filozofi rero batangiye kuyitegura hazabaho kuyigisha abakunzi bayo habeho kwisobanura abantu bose kugira ngo iyo identité icyo cyerekezo kibeho kandi staff ihari irabishoboye ubwo tuzagenda tubyubaka noneho mu mutungo muri economy ngira ngo president yize economy cyane arabisobanukiwe ubwo tuzagenda dufatanya ku buryo muri ziriya ntuza elema enye zigize organe sportif buri elema ubwayo igira fitness nono tukagerageza kuzamuka ariko urebye muri rusange twahereye navuga ko twahereye kuri hasi abakinnyi bamaze amezi 8 badakina bafite ikibazo cya physical fitness coach agomba kubaka
muri economy duhereye muri mwe muri management abastaff bamwe ntibuzuye muri governance warakurikiye ibibazo conflict twebwe tunafite n'ikibazo gikomeye kuko hari amateka kandi tugomba no kubaka imbere hazaza ni ukuvuga ngo turimo hagati ariko tugenda tubi balancing ushobora gutera intambwe imwe ya mateka akaba yagira gute yatuma wongera gutera indi ntambwe usubira inyuma bisa nkaho rero tugomba gukomeza kugumamo hagati ariko tunafata icyerekezo cyane cyane ko ni imyaka ine tugomba gusiga organization ihagaze neza murakoze hari ikintu kimwe gikunze kugaragara usibye kuri Rayon Sport no kandi makipe ariko reka ko turi kuvuga kuri Rayon Sport hari ukuntu ibibazo bya administration cyangwa se umwuka mubi hejuru yo bidasiga abakini bakururana nabyo none uyu munsi ni gute abakini bagomba gutandukana n'ibintu biri kubera mu buyobozi no kuvuga urwego rwa technique ruzabaho rutivanga muri management cyangwa na management itivanga mu rwego rwa technique ku buryo buri muntu azaguma mu murongo we yes icyo nicyo tugomba kubaka kugira ngo izo nzego zikorane kandi nishingano zikomeze zibe separe cyangwa buri wese amenye icyo agomba gukora buriya n'ikindi kintu wenda navuga sabiti Rayon Sport ni sport organization na dufite abantu bakeya mu mwuga abantu bashobora kuba barize ibintu byo kujera organe sportif izo ibyo bita sport management kumenya rero kubona abantu babyize kubona abantu bashobora kubikora ni bakeya ariko mu byukuri nabyo bisaba specialité izagenda yubakwa buhoro buhoro kuko dufite icyizere ariko izo nshingano zingira ngo ziri mu miyoborere tugomba kubishyira ku murongo hanyuma abantu bakagira icyerekezo mbere yuko dukomeza nagira ngo ngaruke ku muhango wiherekana bubasha cyangwa se handover yabaye hagati ya komite icyuye igihe ndetse na komite nshyashya president we Yesu turi kumwe hano muri studio hari ijambo wavuze yego hari ingingo nyinshi wakomojeho ariko hari imwe mu ngingo abantu bari kugarukaho cyane nifuza ko mbere yo kugira ngo ngire icyo kubaza tubanze tugaruke ku ijambo wavuze muri uriya muhango kugira ngo nkubaze n'abari kutubaza ibibazo wenda bumva icyo gisubizo shema dufashe kumva tuzubaka ikipe nari nabivuze tugura abakinnyi duhera kubo batuhaye turangiza mu buryo bwa administration kugira ngo abo ngabo n'abandi baze mu ikipe bishoboka byose ngo administration shaka abakozi ba ngombwa nkuko yababwiye ibibazo ni byinshi ariko intwari ntiganya shaka ibisubizo kandi turi kumwe tuzaharanira imikoranire myiza n'inzego haba iza leta haba iza ferwafa tuzasobanura dutanga amakuru ku byo dukora dushyira hamwe nta kizatunanira aravuga ngo l'union fait la force mais together we can imana dusenga irakomeye kandi imana itanga ibisubizo president hari bimwe mu bintu wenda nagira ngo nkubazeho hari bijyanye na equipe mufite uyu munsi équipe Rayon Sport ifite uyu munsi turebye amatariki bihe byo kugura kora ibiki byose hari nk'umwanya wa CEO utaraboneka murabona umuntu ntago muri dutangariza umuntu ujyamo hari umutoza mukuru wungirije ntawe uhari
umuntu akibaza iyi Rayon Sports y'uyu munsi igiye gutangira umwiherero mu gihe abandi bamazemo hafi ukwezi n'igice abafana ari kubaza ni ikipe izaba iri competitive izaba ari Rayon Sports ishaka igikombe cyangwa izaba ari Rayon Sports je guherekeza Sports izabije guherekeza kuba hari ibibazo bimwe birimo ntabwo bica intege cyangwa se ntibibuza ko ekipe izitabira amarushanwa kandi ifite intego yo gutwara igikombe nibyo muri administration ntabwo dufite amategeko mashya yashyizweho uwise CEO amwita secretary umunyamabanga nshingwa bikorwa w'ikipe ariwe ujera cyangwa se uyobora ikipe umenye ibikorwa by'ikipe bya buri munsi ubuturimo turamushaka ntawe hari nibyo ako kazi turagerageza abahari muzashyira umwanya ku isoko muzanoma bizagenda gute nta kunoma tuzashyira umwanya ku isoko dushake ibisabwa kugira ngo umuntu abe yayobora Rayon Sports ayobora akore administration akore imishinga akorane n'abafatanyabikorwa akazi kose yagombye gukora ubuzima bw'ikipe tuzatanga amatangazo dushaka abantu bujuje ibyo twifuza bisabwa bakore ibizami hanyuma watsinza abandi tumuha akazi kimwe mu bintu bikunze kugorana mu makipe yacu nuko hanini bivuga ko abantu bajya bajya mu myanya kubera ko numureyo uyu numwapere uyu numuyovu pe sibyo wenda urukundo afite ikipe ntirungana n'ubushobozi bukenewe bwo kujya mu nshingano hawe uwo mutego abantu bakunze kugwamo na Rayon Sports aguye muri uwo mutego uyu munsi dufite urugero rw'amakipe y'abaturanyi hirya hanta nubwo tujya kure nko muri Tanzania aho usanga bagiye gukura umuntu epfyongyo muri Afrika y'epfo hana hana huriye n'umupira wabo ariko yaje mu nshingano ze nka CEO nk'akazi twabona uyu munsi muri Rayon Sports hari umuntu utitwa umureyo mbere ya byose ariko witwa CEO ibyo birashoboka ntabwo kuko abakoraga ibyo ntibanakunda ikipe n'abakora ibyo ntibakunda ikipe kuko twe komite tuyobora Rayon Sports ubu ngubu turifuza kuyigira professionnel kugerageza kuva mu marangamutima n'izindi ndonke bishobora kuba byarishe ekipe kuva kera niba ushaka kubaka Rayon Sports ugashaka umuyobozi wayo uzi gukora imishinga uzi kubanye n'amahanga uzi ukajya kuzana ngo uyitwa Rayon Sports cyangwa n'umuna wawe icyo biteye agahinda ntabwo bizaranga komite turimo tuyobora ubu ngubu ntibishoboka kuko icyo navuze n'icyo bagenzi banjye twicaye tukaganira tukifata responsabilité ni ugukora mu buryo buri objectif gushaka gukora ikigomba gukorwa kugira ngo ikipe igende neza ibyo rero nashaka zaba umuzungu cyangwa se uvuye muri Amerika apfa kuba yujuje ibyo dusaba kugira ngo adukorere icyo twifuza ko akorera Rayon Sports uwo mutego ntabwo tuzawugwamo ntibinashoboka kuko twaba dusenya ntitwaba twubaka ikindi kintu gikomeye mu jambo ryanyu ndagira ngo ngarukeho gato ku matora yashyizeho iyi komite yanyu nshya bimwe mu bintu byagaragayemo nuko habaye abantu 49 bari bemerewe gutora mu gihe muri foruma ya mbere hari abanyamuryango bavugwaga bari bemerewe gutora bari hafi 480 mbere umuntu akibaza komite yanyu uyu munsi habayeho kuvugurura amategeko iyo mutowe n'abantu 49 ko
kuri ekipe nini nka Rayon Sport ikitwa representativité na legitimité yanyu kuba mwaratowe n'abantu 49 murumva mu representa Rayon Sport ivugwamo amamiliyoni n'amamiliyoni y'abafana uyu munsi abantu bibaza icyo kibazo gisubizo niki gisubizo si gyo akagitanze kuko amategeko niyo yakoze akazi kayo kuko amategeko sinagize mu ruhare mu kuyatora sinagize mu ruhare mu kuyashyiraho nge naje niyamamaza ntitaye kubatora niyo baza kuba bo ngabo nari kuyamamaza ariko nshaka kuvuga ni iki ngiki amategeko yashyizweho ekipe ishingiye kubyo kutwa twita fan club fan club ni 46 kugeza ubu ngubu fan club ifite abantu hagati ya 30 cyo gihe rero hari club aba representa fan club aba president bazo fan club yitoreye yahaye icyizere cyo kujya iba serukira haba matora haba kubavugira ibyo ngibyo nibo batoye kongeraho abari bagize komite na komite y'inzibacyuho abantu batatu 49 abo rero kuvuga ko representativité uko nyitekereza niba Rayon Sport ifite miliyoni 4 cyangwa 5 ntabwo bose bari kuza uko myumva n'impamvu y'amategeko bayashyizeho ntago bari kuza muri sare ngo batore iyo ntibishoboka ariko batoye bahisemo abazabahagararira mu matora babaha icyo kizere niba barabaha icyo kizere abo ngabo bahawe icyizere n'abafana ba Rayon Sport n'abanyamuryango bakantora nge numva ibyo bihagije kugira ngo mbe ndo presenta abanyamuryango ba Rayon Sport none kubijyanye n'ijambo rindi uvuzeho urivuze mu cyongereza ndetse no mu gifaransa ugarutse ku kintu uvuga ngo l'union fait la force cyangwa together we can yes uyu munsi abantu baribaza mu nzego zari zisanzwe zihari za Rayon Sport abantu bamenyere harimo cyaba abantu hano hanze bakunda kwita wazee wa baraza ndakeka ko ni giswahili gike wambwiye ko abaye Burundi urakizi wazee wa baraza nta muryango utagira abasaza kandi n'utazi iyo ava ntabwo amenye yajya hari abantu bazwi mu mateka ya Rayon Sport ibigwi n'amateka wavugaga babigize mu ruhare ndetse niyo uvuze amakosa yakozwe ntabwo uri kubasiga kuko ayo mateka bayabayemo ariko mbere ya byose nabareyo umunsi unakibaza ese ejo hazaza urugendo rushyashya mutangiye aba bantu bazabana namwe niki mubitezeho mwebwe mufite inkoni y'ubuyobozi bizagenda bite kuko bamwe muri bo ntibagaragaye mu matora munakibaza bazongera kwiyumva muri Rayon Sport ni kimwe muzakora kugira ngo batora batatora mbere ya byose bibuke ko ari abariyo naravuze ngo l'union fait la force igihe cyose ndetse no mu buzima bwa Rayon Sport no mu buzima bw'abantu gushyira hamwe bituma mugera ku cyo mugeraho gutatanya imbaraga birasenya gushyira hamwe birubaka abo izo nararibonye abayoboye Rayon Sport n'abakunzi ba Rayon Sport n'abamambure ba Rayon Sport kimwe n'abari muri fan club y'inyamasheke igicumbi y'ubugesera icyambere kimwe nange cyambere turabakunzi ba Rayon Sport komite iriho rero ikintu cyihutirwa tuzakora kuko abantu bagiye
bacikamo ibice kubera uruhande ruruhande ya mateka abo bose tuzabegera haba fan club zose haba nabandi bantu bari netre bazi by'umupira haba n'izindi nzego zadufasha kugira ngo ubumwe bwongere bugaruke muri Rayon Sport umuntu wese tuzasanga yaduha inama yubaka Rayon Sport yaba ari ndetse nubwo yaba numureyo cyangwa umufana wa Bugesera uduha inama yubaka yaba ari umunyamahanga uzi bya football nabo barimo nabandi barimo abo bose tuzakira ibitekerezo byabo bipfa kuba ari byiza bipfa kuba byubaka tuzabyakira bidufashe gukomeza kubaka Rayon Sport kimwe abafana bose bahujwe n'ikipe birumvikana bahuzwa na Rayon Sport ariko urugendo murimo twahere kubijyanye na mikoro mobilisation uyu munsi hari abantu umvaga ngo batangaga miliyoni 10 miliyoni 20 miliyoni 50 yaguraga umukinnyi yagira gate abo bantu bavuga ko bahejwe mu matora mu gikorwa cyabaye ntibigize bakigiramo uruhare mu yandi magambo ntibahawa agaciro Perezida uyu munsi wowe mbigarukeho umuntu utaratoye utaragize uruhare mu bikorwa niki wowe uzakora kumwumvisha ko gutora sicyo kigenzi gusa ahubwo uruhare rwe nirwo rukenewe nihe approach zakorwa kuri uyu munsi turi muri urgence iri financiere cyangwa isaba mikoro ariko nkeka ko ibyo bitagoye kuko nabo abo ngabo uvuga niba bakunda ikipe akaba yumva akunda Rayon Sport adakunda ikuzo adakunda kugaragara kuko urya n'urukundo rwiza si urusakuza ariko abo bavuze niba koko bakunda ikipe nta kibazo yagira nizo miliyoni azazitanga azatanga ibitekerezo azakomeza gushyigikira ikipe ndumva nta kibazo rero cyaba gihari ntacyo bagira wakigira ubwo sinzi ko yabakunda ikipe hari ibindi yabashaka kandi numva ko abareyo amateka turimo bose bazashyigikira ikipe yabo nuwa rufite uko abibona cyangwa uko areba azabona abandi benshi bagenda mu nzira nziza azabakurikira ibyo ndabyizera mu yandi magambo ri perezida wa bose ti perezida wa bose ndi perezida wa komite ndi perezida wa komite iyo bo Rayon Sport ubwo ndavuga perezida w'abafana ba Rayon Sport bose okay ubwo ni ibindi ibyo nashakaga kuvuga utitaye kubyo buri mureyo atekereza nibi muri ku mutima ariko uri umu perezida wa bareyo rwose ni nako biri ni nabo nkorera ni nabo dukorera na komite turi komite iyoboye Rayon Sport abayikunda bose abayifuriza ibyiza ndetse n'abatayifuriza ibyiza ariko bazabona ko komite ikorera Rayon Sport nta kindi ikorera nta zindi ndonke ari kugira ngo abafana bayo abakunzi bayo abanyarwanda bishime kandi Rayon Sport ive mu mateka yabayemo ibibazo ibikipe ikomeza kugira kuba ikipe nziza mu ruhando rw'igihugu no mu ruhando mpuzamahanga hari ikibazo nakubaje mu kanya kubijyanye na competition nagira ngo agaruke kuri Kayisireho gato Kayise uyu munsi ikipe ya Rayon Sport we nk'umutekinisiye ahanini ibibazo byose biri kugenda biba byagiye biba byagize impact kuri preparation cyangwa se ku myiteguro ya ekipe kugira ngo ibyo byose tuvuga byose hano n'ubundi birangira ari ku kibuga ndacyakora Rayon Sport nyayo ubundi ni ku kibuga
nibare ya 11 bare mu kibuga nti babafana bambaye bari gufana kuri stade none uyu munsi nihe shusho ya Rayon Sport mwaduha mu gihe gito gisigaye dufite imbere ni ikipije ihagaze ite ataru guprometa gusa abantu tureye mu byukuri uburyo abandi biyubatse namwe uburyo mwiyubatse yes nibyo icyo navuga nuko nombere yo kuza hano twari turi gukora inama nakwita catch up plan abandi baratangiye twebwe turi inyumaho ukwezi nukugira rero strategy yo kugira ngo dukacinga up cyangwa twihute dufata abandi ubwo ntabyo muza gusimbuka muri uko kwihuta niyo mpamvu ya plan nyine buriya ibintu byose ugomba kwicara ukabitekereza ukabinonosora mu byukuri rero urebye mu nama nyinshi twagiye dukora muri iki cyumweru abakoca batweretse yuko abakinnyi bareba ba bakeneye gukoresha muri championnat abakeneye kongerwamo ibyo byose rero twabiteguye biri ku murongo hanyuma igikurikiyeho rero ni ukugenda ukurikiza iyo gahunda ariko icyo nababwira nuko mu byukuri muri reka wenda mvuge muri iyo gahunda mu cyumweru cya mbere urumva tumaze amezi 8 abakinnyi badakina ariko icyumweru cya mbere muri gahunda twahanye nuko coach bagerageza kureba iyo fitness physique fitness mental hanyuma bakagerageza rero kugenda bihuta ibyo rero iyo urebye plan ukuntu ipanze biduha rwose icyizere ijana ku ijana ku buryo twumva tuzakacinga up cyangwa tuzabasha kwinjira mu mukino neza hatagize izindi mbogamizi Perezida hano mu kanya noze mbabwira ko tuza gufata akanya ko gusoma ibitekerezo byanyu kuri Twitter yacu hari uwitwa Hirwa Marius arabajije ati uyu we ndabona mu byukuri yamaze kugenda yageze imbere agenda ati bisi yacu iragaruka ryari ngo ni ukuvuga iyo myitozo niba abantu bagomba kugira déplacement bisi amakuru hari nuko hari byagombaga aho bari bayiguze hari deni ryavuzwe iki kibazo giteye gito uyu munsi ikibazo ko giteye nibyo bisi yarafatiriwe kuko akagera kari kayitanze kayiha Rayon Sport hari amafaranga babatse gutanga andi bakazagenda bayishyura niba mbyibuka neza ni bari bayiguze hafi mirongo cyenda batanga hafi mirongo ine cyangwa zirengaho ariko mu kwishyura ntabwo bishyuye neza score ntiyatanze amafaranga nibyo score yagombaga kwishyura miliyoni Rayon Sport miliyoni ku kwezi score ikora inshingano zayo Rayon Sport ntiyakora inshingano zayo hazamo ibirarane akagera agafata bisi ubu akagera akarishyuza miliyoni 54 Rayon Sport ubwo rero natangiye kuganira n'akagera nabatse rendezvous ngo nzajye kuganira nabo turebe icyakorwa kuko ikipe ikeneye déplacement ntako yakodesha igihe cyose ntibizoroha ubwo rero ikigaragara akagera gakeneye amafaranga ntabwo kakwanga kudusubiza bisi turamutse twishyuye ntabwo gakeneye ibiganiro oya tuzaganira turebe uko byagenda ariko kiriho turamutse twishyuye ni icyizere mfite kuri telefone ibyo twaganiriye ni ukugira icyo dukora kugira ngo bisi bazayidusubize abasaba hirwa rero n'abandi bose bifuza bisi kugira uruhare kugira ngo tugarure bisi dushaka amafaranga akanyenyeri haba akanyenyeri haba na konte ibyo byose nta kindi kibazo gihari akagera nabo ni abacuruzi bakeneye ko amasezerano twagiranye
tuyubahiriza yenda hakazamo kuyahindura kuko byapfuye byo nzayibakora rwose nta kibazo akagera barabinye bene yuko tuzaganira ikisabwa na ubushobozi turamuka nitubona tuzayigarura ako ibyo byose ntabwo akagera gasaba ko izo 50 na zingahe ziboneka kakanya icyo nicyo tuzaganiraho ikitwa na code de principe cyangwa se kuganira ibiganiro barabyemera ariko ntituragerraho tuvuga ngo mwayatanga yose mu gihe kinga niki ibyo nibyo tuzaganiraho ubwo rero nkumva ko ikihutirwa ahubwo ari Rayon Sport gushaka ubushobozi twese hanyuma bisigaye tuzabiganiraho ni ibiganiro by'impande zombi nta cyananirana none Emilien kuri iki kimodoka ya Rayon Sport mwagombaga gutanga kugira umusanzu wanyu mutanga byagenze bite kugira ngo mwagerageje kumenya impamvu ayo mafaranga ataboneka mwe mwakomeje gutanga yanyu kugeza uyu munsi koko president yarabivuze buri ruhande bufite inshingano rero inshingano zacu twarazubahiriza ariko kari ngo babitangiye uri urabaza ngo ese ngo kuri konti ngo hariho amafaranga angahe uri urabaza uko ekipi ihagaze rero niba inshingano hamwe zubahirije ahandi ntizubahirize nk'uko yabivuze akagera n'abacuruzi ntago rero nabo wenda bakwemera guhomba ariko igisubizo kigomba gushakwa nk'uko ubu ngubu turi mu gihe cy'ibisubizo ntago tukiriho turavuga ngo ibibazo ahubwo turi gushaka igisubizo none aya mafaranga ko ari miliyoni imwe yagomba kuva kuri Rayon Sport indi kava iwanyu yavaga kuri konti yanyu aza kuri Rayon Sport cyangwa avuga kuri konti yanyu ijya kuri kukagera amasezerano yose tuba dufitanye na Rayon tuba dufite aho niba ari wenda ngo sponsor niba ari monta runaka muri kontra haba arimo konta amafaranga agomba kujyaho ni iyihe urabyumva ko agomba kujya kuri konti yabo dusinyanya amasezerano nabo ntabwo twajya gushyira kuri konti yabo tutasinyanya amasezerano hagati iyo mugiranye amasezerano n'umuntu niwe ubushobora kubaza ikintu kuko niwe warasinye ntabwo icyo gihe wajya kubwira ngo akagera kandi nta isezerano ufitanye n'akagera tuvuge ko mwe mwakomeje gutanga ya miliyoni yanyu imwe yitwa ko igiye kwishyura umwenda w'imodoka yes kugeza uyu munsi birakorwa oya reka mufashe kuko ndagira ngo yumvikane kuko reka mufashe nk'amasezerano yose turayafite bayitangaga kuko bis hariho igituma bamamaza ikirango cyabo so gupfa kuyatanga hari impamvu niba rero bis barayifashe ikaba itagenda itagaragara aya mafaranga urumva ko nta mpamvu yo kuyatanga kuko icyo bayatangiraga ni ukugira ngo bakore bagaragare visibilite yabo yumva rero ntabwo aribo kibazo ariko nitubiganira ikagaruka aya masezerano yakomeza kuko nta kibazo gihari hari ikindi kintu babaza hano bati kubera iki score irenga imbago zo kuba umufatanyabikorwa igashaka kuba igice cya Rayon Sport kubera iki bivuga ko hari amananiza muri gushyiraho ikipe ya Rayon Sport muri contrat murashaka kongeraho umwaka umwe ariko amafaranga ntimushaka kuyumva miliyoni 120 mushaka gutanga ngo no kuvuga 10 buri mwaka niba ari yo makuru nyayo dufite ikibazo ni ikihe mu bijyanye na konti ibiri kuvuga ku ruhande ndagira ngo duhe ukuri ugeze neza kuko ukomeje kukuri kuko ndibaza ko ibyo biri kuvugwa nuko abantu batazi biri muri ayo masezerano turiho turaganiraho nkuko president yabivuze ariko ntago twabashyiraho amananiza nkuko na leta ashyiraho amananiza no kuvuga ngo iriho uranegosiya n'umuntu buri wese abagomba kureba agaciro y'ayo masezerano azamugirira ese nzabona iki uriya wazabona iki ese twese tubirabibonamo inyungu cyangwa hari uruhande rumwe ruriho rurahomba rero aho ngaho nabamara impungenge yuko ntago tugamije kujya mu gikoni cya Rayon Sport kuko twebwe turi uruganda rwenga inzoga ntago turi umuryango wa Rayon Sport tufitanye amasezerano na Rayon Sport turiho turongera kuyasubiramo kugira ngo yongere anonosorwe
kuko akenshi bibaho yuko yifitanye amasezerano wenda y'imyaka 2-3 n'umuntu hari giye mwe mwaravuze ati nibigera iki gihe tuzongera twicare tugirurebe ese we niki kigomba gukorwa ese hari ibigomba kongerwamo ese hari bitari kugenda neza wenda bitewe n'ukuntu mwarakoranye ibimbega experience mwaraciyemo ibahereza ikitegerezo kiri imbere rero aho ngaho ndabamara rwose impungenge bahumure ibiganiro nkuko president yavuze biriho biragenda neza kandi turateganya ko cyumweru kimwe cyangwa bibiri tuzaba twarangije gusinya kandi impande zombi urabyumva ko zizasinya zishimye ntago nta muntu tuzahatira ngo sikorongira hatirwa gusinya cyangwa ngo responsible hatirwa gusinya oya twese tuzumvikana twishime kuko twese icyo tugamije no gushyira hamwe tugakorera hamwe tugateza ikipe imbere none naoze mvuga ko masezerano cyangwa se business ni magirirane uyu munsi agaciro mu buryo bufatika amafaranga muha ikipe ya sport kumwakananga ahangaha ho urambabarira ntago ndi bugusubize kobera ko ntago tuwemerewe kuvuga agaciro contribute ifite kuko ni hagati y'impande zombi ntago byemewe ubwo rero ariko nababwira wenda tujya dufasha ubwo rero nturenganye umuntu uzavuga miliyoni 100 undi akavuga ebyiri kuko igihe ibintu bitatangajwe biteza urujijo nizihe mpamvu zituma amafaranga aza mu ikipe ifite abantu nk'abariya baza gutanga nka contribution uyu munsi president navuga ngo akanyenyeri mugire gutya baramubwira kora mu mafaranga score yaguhaye batazi ko wenda ntana yahari kubera iki mu bigira ibanga aho ngaho niho nari nkomoje ko amasezerano yacu niko ateye impande zombi ariko wenda mu masezerano tuzasinya mu minsi iri imbere wenda ko kantu kazavaho ariko mu buryo kugira ngo dufashe abo bantu wenda baba spekula bavuga ngo batanze wenda ngo miliyoni 100 cyangwa ngo miliyoni 5 tubafasha kumenya ese niki score ifasha Rayon Sport yakubivuzeho hari kibuga cy'umupira mujya mubona imyambaro hari amafaranga dutanga kugira ngo babe bafasha wenda kuba bahemba abakinnyi ni ibintu bitandukanye tugenda dufashanya ariko kuri uyu munota kuri isaha ntago nababwira ngo umubare n'uyu nguyu kubera ko nabanishe amasezerano dufitanye ariko nibikunda mu byumweru bibiri kimwe nidusinya aho ngaho wenda twabasubiza president ya wa mucyo ya transparency mukanyo wavugaga mushaka gukoreramo ndekeka ko yego ni no bwumvikane ku mpande zombi nk'abafatanya bikorwa ariko mwebwe mufite abantu people who hold you accountable baba sabe ibisobanuro ni baba fana uyu munsi birakwiye ko mugirana amasezerano n'abafatanya bikorwa usibye abangaba n'abandi wenda bazaza abafana banyu batazi agaciro nk'ikibuga avuga byari byo byose kigomba baragikantifiye mu mafaranga kirabarwa si ikibuga gusa niba muba ahantu ho kurara cyangwa ho kuryama ho kuruhukira bigomba kubarwa hari kiguzi ibyo bintu byose iyo abafana batabizi si ya speculation abantu bajya kujyamo ejo nubasaba amafaranga mbisubiremo niba babwira ngo mukore ku yo score ba nubundi ni menshi transparency nayivuze mbere ko nza tuzarangwa na transparency ariko ntiwaba transparent ntiwavuga ibintu mutarafatira umwanzuro turacyaganira nababwiye ko kugukorana neza baduhaye avance yihutirwa iyo nayivuze ya 2025 kugira ngo abantu bajye mu kampa ariko mu gihe tugitunganya amasezerano tukireba n'ibyo byose nkuko yibabwiye umukozi wabo hari ikibuga hari baho bazarara hari imyambaro ibyo byose niyo contract twicaye tuzicara muri iyi minsi tukanonosora tukavuga ngo ibifite agaciro kanaka aya nayo ku mwaka cyangwa ku kwezi ibyo nibirangira twarasinye ariko kuri nzabitangariza abanyamuryango ariko ubuse navuga ngo twasabye aya ambwira aya niwaba transparent yajya ibiganiro bitararangira biba bitararangira bishobora guhinduka bishobora kutagerwaho ariko
ubwo ntabwo najya kuvuga ibiganiro birimo bibaho ariko ibyo mwizeza aba rero nuko bazamenya ibikubiye muri kontra yes none kubijyanye n'abandi baterankunga kuko cyangwa abandi bafatanya bikorwa byo bimeze bite hari radiant yavugwaga hari nabandi twumvishe ko hari nabandi bari gukomanga bashaka gufata gukera ku ntebe Emilienne yicayeho muri miherekanya ubasha bari mizero prize twakorewe hari abatera abafatanya bikorwa bari baraganiriye na komite twasimbuye harimo radiant nibyo harimo Airtel banza biransaba rero nicyo kihutirwa biradusaba na komite biri mu byihutirwa nabo kuzabareba tugasubukura ibiganiro tukagira icyo tugeraho uretse nabo hari nabandi tuzashaka kuko muyandi magambo hari amafaranga ari hanze ari kwibunza akomanga ku muryango wa Rayon Sports reka twa kuvuga kwibunza kuko twaba twihuse hari ibiganiro bigamije imikoranire nabandi bafatanya bikorwa bishobora gushoboka cyangwa ntibishoboke ubwo rero tuvuze kwibunza twaba twihuse ariko ikiriho nuko icyo gushaka abandi batera nkunga biri muri priorité nta kibazo kirimo duhereye kubo kubari baramaze kuvugana na komite twasimbuye ubu ikibazo cya structure ya equipe bimwe mu bibazo yari ifite harimo na structure mu byagiye bigaragara ariko ikibazo cya structure byumvikane neza ni ikibazo kiri mu makipe hafi ya yose iwacu ikibazo cya structure none uyu munsi structure murimo abo muri bo murumva mutanga icyizere ku wundi muntu ari we wese kuza gukora business namwe nta kikango ngo ejo prezo wa Yesu navaho nzahamagara nde nzaherahe turatanga icyizere kubera ko structure iriho nuko amategeko ayiteganya irasobanutse buri rwego rufite akazi karwo inshingano ziratandukanye ku buryo ikipe itazongera gusa nkaho ari umufuka wa perezida cyangwa se umutungo wa perezida cyangwa se umutungo wa perezida na vice perezida ni ikipe y'abanyamuryango twebwe turi abakozi bayo kugeza ubu ngubu inshingano rero nitumara kubaka ubuturacyari muri ibyo bibazo bimaze iminsi ariko mu minsi iri imbere nitumara gushyiraho urwego rwa secretary general tugashyiraho ushinzwe gukora imishinga ushinzwe gushaka abaterankunga twebwe tugasigara dukora akazi dufite akazi amategeko ashingiye muri statut adutegeka ariko tukakora birumvikana droit de regard cyangwa se coordination y'ibyo bintu byose hari abashinzwe gukora recruitment tukabana tukabiganiraho akagira ubishingwa ntabwo ari Jean Fidèle uzajya gushaka abakinnyi hari inzego zaba zubatse cyo bita séparation des tâches et des responsabilités ariko zikaba coordonné zigahuzwa nta bwiru nta muntu umwe tuzakora muri transparence kandi buri rwego rukora akazi karwo ibyo ni tubikora imyaka ine ikarangira twizera ko n'inzira izabiharuye n'undi uzaza atazashobora kuza ngo asubize inyuma ubwo nashubije inyuma bene ekipe baba babibona yabaje kubavangira yabaje azanye ibintu amategeko atamwemerera kuko noneho hari n'amategeko abigena atyo naho mbere nta mategeko yari ariho byari ibintu biraho gusa bidafite amategeko abigena buryo ari iyo ikintu gifite amategeko akigenga kikaba gifite bene cyo bagikurikirana bakurikirana amakuru bahabwa amakuru ntawaza ngo yongere gusubiza inyuma iyo mikorere nkaba nizera rero ko na nyuma yacu ntawagira impungenge zo gukorana na Rayon Sport
kuko izaba ifite imyubakire ishingiye ku mategeko kandi ari ikipe y'abanyamuryango bakurikirana umunsi ku munsi. Wenda turimo turanasoza imire nagira ngo nkubaze simvuze Rayon Sport ako ndavuga muri sport muri rusange hano iwacu igihe mumazemo mukora nizihe ngorane ziri mu buryo muri rusange gukorana cyangwa gukora partnership yaba abo mukorana cyangwa nawe mwagerageje gukorana ntibyakunda nizihe ngorane umunsi undi muntu uri hanze ushaka gukora partnership na ba sportif niki kintu kigorana cyane wenda nahera hari ikintu rake yageze kuvugaho nuko mu Rwanda ntago dufite abantu bize ibintu bijyanye na sport management wenda technique ibintu byinshi kuko sport ifitemo umwuga munini cyane ni mugari rero usanga kenshi ikintu kiba kinanije nuko kuko sport kiri hasi bisaba ko ushyiramo imbaraga nyinshi kuba ubikunze kubera ko bisaba ko uherana nabo hasi mukazamura wa mukino wenda ugiye gutera inkunga atari kuvuga gusa ngo uratanga amafaranga wigendere twebwe nka score yo nkuko bivuze wenda mu magare cyangwa muri reyo cyangwa handi hantu twaba twaragerageje kuba twajya gufatanya nabo iyo twinjiye muri icyo kintu bisaba ko tukurana nabo tukareba ese ni iki kintu gikenewe ariyo kote cyane cyane narimvuze yuko professionalism iracyari hasi ikindi kintu kigoye cyane nuko abanyarwanda muri rusange ntago abenshi turi twumva yuko umusport umukino ari ikintu gishobora kuba umwuga ku mwana ashobora gukura ari umukinnyi wa foot akagenda akaba professionnel ukamutunga ugatunga umuryango mbese no muri village ahaturuka kuburyo ashobora no kwakorera ikintu gikomeye icyo nacyo kiracyari imbogamizi cyane ikindi kintu kiri imbogamizi na mikoro usanga kenshi abantu bafite ububasha wenda bafite ubushake barashaka guteza imbere umukino ariko amikoro ni makeye cyane cyane kubera ko bivugwa ko mwe mutanga ubuvungukira aho gutanga amikoro nanone ni hahandi naturuka ngonyira ayo abafana babaha nayo mubasubiza cyangwa musubiza ibikorwa byabo ni nk'ubuvungukira niho nanone nakongera gukomoza yuko abantu bavuga batafite ukuri kuko sinumva umuntu aho ahera avuga ngo nubuvungukira ngo wenda ngo score yungutsa yangaya kuko iyo ugiye no kureba ubundi abantu basponsoriza ibikorwa byinshi bya sport murabizi ntago ari score yonyine sponsoriza sport ejo mundi habaye championnat ya basket mubona ko beka nayo sponsoriza akenshi winjiye mu kintu cya sponsorship ntago ubona inyungu gutya ngamafaranga ngo uvuge ngo ntanze wenda ibihumbi bitanu uyu munsi ejo nzi neza ko ndi bubone ibihumbi bitandatu bingarukira ni ikintu kiba kiri mbega ushoye imari mu kintu kizafata igihe kirekire kugira ngo ikagurukire rero dukora partenariat cyangwa dufatanya n'abafatanyabikorwa nka Rayon Sport hari uko buri mpande ibifite ikintu izunguka kandi ikishimiye buri muntu ntago aba ari buhombi rero abo bantu bavuga ko ari ubuvungukira nababwira ko babanza nanone bagasubira inyuma akajya kubaza ukuri ukuri tuzagenda tukumenya umunsi ku wundi by'umwihariko komite nshya ya Rayon Sport batwijeje ko tuzagenda tumenya detaye zitandukanye z'imikoranire yabo n'abafatanyabikorwa batandukanye ikindi kintu nuko imiryango iracyakinguye ku bafatanyabikorwa batandukanye muri urugendo rwabo rushya reka ducumbikira hano ikiganiro cyacu cy'umunsi Cafe Sport reka by'umwihariko nshimire abatumirwa banjye b'umunsi nshimire President Jean Fidel Wayezo akaba ari retired captain Perezida mushya w'ikipe ya Rayon Sport manda y'imyaka ine tumwifuriza ishya n'ihirwe muri urugendo rushya Perezida murakoze cyane
Nshimire Vice Perezida wa mbere akaba ari Jacques Kayisire umwe mubazafatanya na Perezida wa Yesu muri imyaka ine. Nshimire nanone mubera rugo Emilienne akaba ari ushinzwe kwamamaza muri Skol mufatanya ibikorwa wa Rayon Sport. Nshimire namwe mwese mwagize uruhare muri iki kiganiro ikipe ngari yariyobowe na Shema Blaise. Nshimire Gladen Coffee iba yadusangije agakofi hano. Namwe mwese mwagiye mutanga ibitekerezo byanyu kuri Twitter yacu RBA. Ikiganiro ni Cafe Sport, nitwa Edisabiti. Mukomeze mugire icyumweru cyiza ndetse amahoro y'Imana, munogerwa n'ibiganiro bya Televiziyo Rwanda.